biza ni wawe rindira umugisha urahari ibyo imana yavuganye nawe birahari muri make gabanya ishari ahubwo nta nubwari ni ishari nishi mbuzi inyito yaryo kukorera remereye kuko nimba ushaka kugaragaza ko jiste yabeshye urumva uragira ngo bayaguye ko nundi narangije kuyakira noneho ngo ubuhanuzi bwo bwayago ngo ni technique ngo waruhari katwemere ko ari technique ngo najye kumuhanurira Su muhanuzi. Gawe cyo duhanurire yago. Urumva? Su muhanuzi wewe. Va kuri yago genda uhanurire harya wawe ndi warembye indirimbo ngo nimba rabana ninde. Abana ba. Je kuyongi wajuka muhanura we ntari hiti. Nubwo Karosa ari kuvuga ngo iki nagaragera kurukera kurugero adakeneze kiyeri. Sindagera kurugero ntabakeneye. Ariko umuntu w'umugabo ese ubwo kuyatugaburiye umuceri akatugaburira n'imboga n'ibiki ubiyaza gusohokana nk'umuntu akamujyana nko muri hoteli noneho akavuga ngo nibaza n'inkoko aje batwishyurira inzu ibyo bintu uvuga rero ni nabyo bitera umujinya Karosi n'intuza yuko uhabwa we ntahabwa ibyo byibuke ubugajogonyoke rero ibuka ko ari giye yambwiye ngo dore ubukwe burarangiye ndabasabye mukora inkuru ntabyavuze yarabivuze dore ikintu cyateye umujinya Karosi umubyeyi wanyishuriye ideni wubwe n'Imana yamusanze arimo arasenga muri Amerika iramubwira ngo Jesus afite ikibazo ahamagara Pastor Claude yego aramubwira ngo mpa nimero ya Jesus nago Pastor Claude ariwe ahamagaye uwo muntu ngo amubwire ibibazo byanjye yabwiye Pastor Claude ngo mpa nimero ya Jesus buretse gato ubundi Ezekiel ashaka ko abantu bahaye mugisha Gerard Kamera. Nani Karosi. Arashaka ko abantu bahaye mugisha Gerard Kamera. Ko batongera gutanga babimuhe. Ntago mbise. Ese abanyishuriye ideni arashaka ko batazongera kunyi noneho Karo rwose bazampana ama karo bazampana sima bazampana amabati umva bazananyimura. Ubwo rero ngo shirira Karosi yari ikinishije biri bwungura icyo umuntu dukurikiranye Karosi arajya kuzana ngo Zekeri yaraterese nashaka abe yaranarongoye ntiyashaka haba hari n'umwana ibintu nibyo dukuye gucika Zekeri ngo ko nimbe Zekeri yasenyuka yakongera kubakika niye mpamvu ibi bintu babizana bakabiremereza nta n'umuntu ukuriye kongera gukora kuri izi nkuru kuko izi nkuru ntacyo ndi kumara abanyarwanda Abantu bazize cyo rusenga ariko Karosi kutuvuga ntagaritiku icyo kibuke ntagaritiku ariko nanone ikintu ugomba kumenya ari kwikura kose kutacecetse nge nacecetse ntago mvuze nge ntago mvuze bintu ndi kuvuga n'ukuri kwanje ngiye nka jise Karosi Nje nari nzi ko Karosi yihangana ibintu ngiye gutangaza hano. Nari nzi ko Karosi ari umugabo. None wasanzwe. Nari nzi ko ari umugabo kuko ntago nari niteze ko Karosi ari indyarya kuri rura rwego. Nari nzi ko ari umugabo. Nari nzi ko ari umuntu ufite ahantu hagarara. Ntiyari nzamara imirimo wamaye ngo Yes reka ngusuhuze mwifurize ibihe byiza mwe mudukurikira Kiranuka TV ukuri nyako TV agakiza TV show ndetse n'intoranwa TV twishimira kubana namwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi je nitwa Ezekiel Rukundo ndagushimira ko wamaze gukora subscribe kandi ukabukomeje kubana natwe imana y'amahoro
ikuduhere umugisha imbere ya kamera turi kumwe na Levela Pasteur Juste umugabo w'Imana n'umuntu mukunda cyane by'umweru ko kuri izi shenti ni shenti kuri izi sheni zose za YouTube reka tuvuge ngo Imana ibaho umugisha nishimiye kukwakira Juste urakoze cyane meze neza ndashimira Imana ikibazo nuko mbona batiri ya Gashyiza TV show ishobora kuza guteza twikomereze Revera Pasteur Juste urumwe mu bantu bagiye bagaruka cyane ku bitanga mu bitangazamakuru bitandukanye by'umwihariko urumwe mu itsinda ry'abagabo bagizwe n'itsinda ndimo Pastor Claude n'abandi batandukanye ariko by'umwihariko abadomina cyane ni Revera Pasteur Juste Pastor Claude Ezekiel Rukundo nabandi barahi inyuma twari tugutegereje turi benshi twumve feedback zawe ndaho ariko ndakome ko ari umaze iminsi tuje Ezekiel buriya ukajya upfa kurwana intambara utiteguye yego ari ukuntu tuza kugira ngo ubashe kwiga urugamba neza kandi by'ukuri hari n'igihe biba ngombwa gutuza bikaza cyane ko maze iminsi ndwaje madamu kandi twe nta mukozi tugira nta mu byo twifuza n'umukozi ntabamo n'ubyo musengera ntabyo oya ariko gutunga umukozi ni byiza mbona ni byiza ariko twebwe nta kazi dufite ko gutanga kuko akazi turakishoboreye wenda hari igihe kizagera nyine akenerwe ariko mu byifuzo dufite nona nta wurimo rero uyu munsi wa none ibyo nibyo nari mpugiye ariko ari koroherwa kandi ameze neza Imana yakoze imirimo ikomeye inkuru wagiye bagushyiramo by'umwihariko witwa itsinda ry'i Kigali Kambanze nsuhuza abantu badukurikiranye n'abakunda ibiganiro byacu by'umwihariko n'abantu badahwema kudufasha kuko nubwo hari abadutuka ariko hari n'abantu bakora no mu butunzi bwabo bakadufasha bakatwifashiriza hari n'abafungura bakanatureba ndashima Imana ko nabaye na monetize amen amen kuko hari abajya kubigeraho bikanga karaza ako kantu hari abantu kari burye hari abantu kari burye karose nk'abantu bumvaga bitazakunda karose karamushikura wenda karose ntaga ari umunyesha ari bigezaho kuko YouTube channel iri hejuru cyane yiyawe yiyanje ariko hari nk'umuntu natangiye avuga ngo ntaho nzagera uwo muntu rero kumva ko nanashimira abantu bandeba ko mbona bankurikirana iminota myinshi Imana ijye ibaha umugisha ko nibo babigizemo uruhare kuko kubona monetize birumvikana n'amasaha ubusabwa kugira ngo uyagereho wiyuhe icyo yakandukana akora cyane rero abavuga ko tudakora turakora rero njye nta tsinda ry'i Kigali nzi nta n'iryo mbamo sinibaza rero ko ushobora kumbwira ngo itsinda ry'i Kigali ntabwo bikunda ntibibaho yego nta tsinda ry'i Kigali ndabona nta niribaho Pastor Claude ni umugabo ufite umugore ufite abana ufite umuryango nanjye ndi umugabo ufite umudamu ufite abana mfite umuryango nawe Ezekiel uri umugabo ufite umudamu ufite abana ufite n'umuryango kandi ntekereza ko na ba Bosco niko bameze nimba bo bakira abasore cyane ba jihad ariko bose bafite imiryango bafite n'ababakunda hanyuma ntago ari itegeko ko buri muntu wese yumva ukuri nk'uko ndi kumva ibyo ndi kuvuga ntago ari itegeko ngo ubifate nk'ihame ugomba gutanga igitekerezo nk'uko ubyumva nk'uko nanjye mba natanze igitekerezo nk'uko mbyumva hanyuma batwifuriza ko twafungwa hajya imiryango yabo nabo barabafite nimba unyifuriza gufungwa uri umugabo ufite abana hazajya abana bawe nimba uri umugore unkurikirana ukanyifuriza gufunga ukandika iyo comment hazajya abana wabyaye cyangwa nawe uzajya yogereza yakubera ariko mu izina rya Yesu twebwe ntago ari uko tumeze abantu bose tubifuriza amahoro ariko tubibona muri comment
maze uyu numwaka ngire ngo wa gatatu ndi kuri YouTube ntekereza ko ibyo muncira iyaba nanani imana iba yaranjanye aho mwifuzaga ariko turi hano kugira ngo tuganire namwe turi hano kugira ngo twungurane ibitekerezo turi hano kugira ngo tubahe makuru agezweho y'ibivugwa tudashingiye ngo ni ibiki nibiza ari ijambo ry'Imana tuzabivuga nibiza ari byiza tuzabivuga nibiza ari ibyago tuzabivuga nibiza ahubwo weho jukanda subscribe wishimane natwe ese ndagira ngo nkubaze iki kibazo kugira ngo juste cyangwa iritsinda ryemerwe nuko bagomba kugaragara kuri YouTube babwiriza ijambo ry'Imana cyangwa nuko batagomba kuvuga kuri mutesi wabo nuko batagomba kuvuga ku muntu wabo icyo nico kiri buze gutuma babagabo bemerwa nk'abakozi b'Imana eza cyeri ndagira ngo nkubwire uzarinda upfa uvuye no kuri imihanda ufite abumva ko ibyo uvuga ari byo ufite nabo mutemeranya hari no muzahura kuzi nta gusuhuze ahubwo yishimire wenda ko wapfa ariko ntago Imana izubahiriza icyo cyifuzo cyabo rero nuko uvuga iki nuko ibyo wifuza ntibizabaho rero twe ntago bizatuma ucogora gukora akazi hanyuma nukora amakosa wamenye ko yakoze uzayasabira iki imbabazi kuko umuntu wese ukora aranakosa ariko ntituri hano ngo dukore dukose twabona bitugwiririra ariko ntago twabihitamo urumva rero nico nagira ngo mbwira abantu abantu bose badukurikirana njewe iyo kipe ntayo nzi icyo nzi cyo nuko yari famiye ni umuryango n'abantu duhorana mu buzima bwa buri munsi kandi tuba tumeze nk'abumva ibintu kimwe by'umwihariko urumwe mu bantu rero bafitanye intambara n'uwitwa Karose cyangwa mu bantu bagabweho igitero n'uwitwa Karose Karose nje nari nzi ko Karose yihangana ibintu ngiye gutangaza hano nari nzi ko Karose ari umugabo none wasanzwe nari nzi ko ari umugabo kuko ntago nari niteze ko Karose ari indyarya kuri rura rwego nari nzi ko ari umugabo nari nzi ko ari umuntu ufite ahantu ahagarara nari nzi ko ari umuntu tugaburira anezerewe nari nzi ko ari umuntu tuganira atabiri kodinga nari nzi ko ari umuntu duhuza ibitekerezo tukajya inama n'umugambi kuko ubwo nibwo bunyarwanda uyu munsi wa none ndagira ngo nje naje mu kigano ndi serieze ki birasaba ko nange ubwo mba serie oya ahubwo utibwira ko nawe ndi bukorohere ariko Karose nje nanzi ko ari umuntu w'umugabo kuko buriya Karose afite abantu ayobora Karose we yakira abantu benshi pe ifunguro ryo kwa Karose rya saa sita rishobora kuba ari muhenda cyane yego ndetse no kurishobora ari umwe bishobora kugorana abakeneye abaterankunga ugiye kumusabira abaterankunga se rwose agize n'unyumva ari icyo yakora we yagikora ariko nababajwe no kuba umuntu ashobora kukugaburira akavuga ibintu yakugaburiye kabigucyurira Karose sinzo wamutumye kuba umuvugizi wa Mutesi yaravuze ngo jiste umuhonga ngo ni fanta ngo ni mbarenye yarabivuze ndabyumva ngo ugahita uhindukira ngo ngahita mpindukira bantu mudukurikirana showbiz ubundi abari showbiz iyo ubonye ko umuntu nawe atagukoreye ikintu cyiza niko showbiz yubatse uramwishyura yego njewe mva kuri Pastor Mutesi ntabwo nshaka kubigarukaho yari yampemukiye kumubwira ikintu kibanga agahita agishyira public kandi abizi neza ko gishobora kunjyana hehe muri gereza abantu murabizi twagiye kureba Yongwe ariko hariya ahantu wabona uhisanga ariko ntiwabona uhajya ubishaka none uyu munsi wa none kuba nari nabonye ibyo kuri Mutesi nari kugumya nkagumya mu mujyi umwe wa Karose ni nacyo nahereye kera mvuga nti Pastor Mutesi bimwe mu bibazo ahura nabyo
aba abajyanama bose afite ari hejuru yabo sinzi nimba icyo kintu abantu bacyumvisha nuvuga ngo ari ubwenge bari hejuru ari ubutunzi bari hejuru buri kintu cyacyo cyose bari hejuru bigorana rero ko umuntu ashobora kugufatira umwanzuro ukumva niho Karosi abaraje aramvuze ariko ndagira ngo mbwire Karosi ubugabo nabonaga afite nk'umuntu nje nubaho umuntu wese ukorera imana bureze kiyeri kuko sinzi ikintu kiba kizanye bikiba kije kihiga ariko nka Karosi ndagira ngo nibarize Karosi ku nama yatugiraga ibyo abantu badushinza ko tudakundana koko dutandukane yahise abyumva cyo ni ikibazo mubajije ni ikibazo mubajije ndabyemera pe Ezekiel ntacyo yakumarira na Juste ntacyo yakumarira na Corode ntacyo yakumarira na Gerard ntacyo yakumarira na Damuru ntacyo yakumarira ariko se ibyo biremwa ntago ari ibyima ese abo ntago ari abakristo niyo baba tarabawe ni wabagirira umutwaro kandi kugendana namwe bitatuma ajya mwiju surumva muri ibiremwa kugendana namwe kubana namwe ibyo biri mu bintu bitatuma ajya mwiju ariko kandi ahangaha ndibaza ni ukuvuga ko mu minsi yamaze inkuru n'ibiganiro yakoraga ntago byamujyanaga mwiju yaza gupfa ntago bararigezemo ariko se none ibyo ari gukora uyu munsi biri kumujyanayo reka nikomereze ni ikibazo ndi kukubaza njyewe Karosi Karosi ntago njyewe warampanurira kana navuguruza iki kintu ntago kubona kamera kwanje byabaye byanyuze kwa Karosi kubona kamera kwanje ni umukunzi w'impembura ako reka nkubaza iki kibazo kandi byavuye ku mpembura uretse gato hari igihe yigeze kumbwira ngo hari umuntu wamubajije ibya kamera ndumva icyo gihe narabikubwiye hari amakuru yigeze aguha Karose yarambwiye ngo kandi iyo kamera uyibonye nari imbizi ariko ntazi nimba uwamwandikiye ari we wampaye iki kamera yego sibyo rero kamera nayibonye imana yavuze wayimpaye n'umunyamasengesho ndongenda namushima imana imuha umugisha ariko by'ukuri Karose ni umugome ni n'umuhemu mu buhe buryo iyo umuntu ari umugome hagira n'uburyo bisobanuramo kugira ngo abantu tubyumve ubugome bwa mbere bwa Karosi yatangiye inkuru n'ibiganiro natwe biradutungura biradutungura pe numva aravuze ngo yicomokoye mu kigare ariko kwicomokora mu kigare hakaba hari ikigarasha cyari kimaze igihe kivuga ngo kigiye gusiba cano Ezekiel gisibe ni Kaze TV Rwanda nza kongera kubigiriraho ubwoba ubwo umuhanuzi nibishaka Theogene yaje nabwo ahanura avuga ngo hari cano zigiye gukurwaho urumva ibyo bintu ibyo bintu kuva wavuga we Ezekiel ngo ngo cano yawe hari umuntu wakubwiye ngo agiye kuyikuraho wabivugiye muri saro kwa Karosi niho hantu Karosi yahindukiye kuko nyuma yahise adukoraho ndabyibuka icyo gihe nari namutiye na mikoro bwake yakora ibiganiro aratangiye avuza ukuntu turi abagambanye bantu b'Imana sintekereza ko bamwe mu banzi ahubwo Theogene afite uwa mbere ni Karosi oya niwe wenyegeje ibintu bya Theogene Ezekiel niwe waguhatiye wenda nuko kuvuga ibintu biba bidafite gihamya wenda tuvuga uti abivuga rekodi ziri he ariko Karosi ni umugome abarabizanye atwisa abagambanyi uyu munsi wa none turabyemera
uretse ko nje ntari umugambanyi umugambanyi ni Karosi niwe wadutangiye aravuga avuza abona views ziguye mu bihumbi bitandatu icyenda ibihumbi icyenda ntiyabiherukaga menya ari nabwo bwa mbere hari yarabibonye buracya arongera abona cya kintu kirimo iki views arakivuze bigwa muri bitandatu hari buracya aragikomeje nje mbonye ibyo bintu mbona uko natekerezaga YouTube nuko nafataga abantu biragoye Karosi uri kuvuga ngo bari kumukubitisha hashize ese we ntago ari kukubitisha abanda hashize uyu munsi wa none umunyarwanda wakwicara kikomanga mu gatuza ngo te ujene nta makosa yagize yaba adakunda igihugu amahirwe dufite nuko dufite umubyeyi mwiza nk'ibyo te ujene yahanuye yanaraswa tuve kuri Juste yahanuriye urupfu tuve kuri Izayi ese ubwo ibyo yakoraga koko ni kuri ya mushima ko abantu babahanurira ubu tuze mu mazina tuvuga uti we runaka we runaka we runaka we runaka ikindi ku bintu ufiteho namakuru wenda yongwa araje tugiye kuri Devaibe muri rugiye kwaka turaje tumenye twumva iby'amatwi yacu atari yumva tubone n'iby'amaso yacu atarareba byukuri twebwe turi muri showbiz ari uko tuvuga ariko none hasina nibishaka aba yari umuhanuzi yaba yaragabuye iby'Imana nabi cyase uko atarakwiye kubigabura bituma natwe turi abantu turi hano ku isi turi abantu uburakari burazamuka umwambi wakongeje ubwo burakari banyarwanda ni Karosi wihoreye uriya mugabo mubona ufite ibiro 24 niwe wakongeje ubwo burakari akajya ni nawe wa telefone yarambwira uti Juste Ezekiel yagutanze nk'umutangabuhamya uze kujyayo nagiriye yo rimwe nawe mugenda mujyanye oya yagiye yantanzeyo mvayo nawe yavuyeyo rero buri ya Karosi ibintu barimo nibutse ko atabize ari ukuntu umuntu yigira umunyabwenge ariko nabantu bamuri bugufi kuko abatagirwa inama bakamushuka ubundi ugira umuntu inama ntiyumvura mushuka niko umunyarwanda yavuze haruko umuntu yigira umuhatari akigira umunyamwuka umunyabwenge urebayo uvuma bikemera muranzi ibiki nibiki ndabashyira hasi ndabagaragaza reka nkubwire Ezekiel ibuye rimeneka urwondo rugisukuma kucu umugano ukomeye Berize yaje avuga ukuntu yariwe butike ese ko kubu Karosi yaje imbere y'abanyarwanda akikomanga mu gatuza ngo yakuye Berize kuzimu ahubwo ko ari n'ikinyoma cyambaye ubusaba akagombye kandekeraho oya oya reka ndekeraho wa oya kuvuga none se we kuyakuvuze oya njewe namvuge reka nkubwireze ki nje Karosi kumvuga bifite uburenganzira andusha amafaranga icyo ni icyambere umuryango atunze ko yamibano nawe ntawe ndatunga aho yaba yakura hariho hose nago nambara nka Karosi afite costume nk'icyenda nje ngirimwe ngo twambara ibizibaho twakumva yambara aragenda akaguri costume twebwe baradukubura imana igihe abantu umugisha mudukuburira imana igi baho umugisha ibaho umugisha rero Karosi afite uburenganzira bwo kumvuga pe ibintu byose yamvuga naceceka ariko yibuke ko nubwo ari kumvuga nibyo agashyira ubwambure hanze bwa Juste bwose agashyira ubwambure hanze bwa Ezekiel bwose pe nibyo baramukomera mu mashyi njyewe nanavugaho nzumva narabikoze nzajya nsaba imbabazi ariko yibuke ko yabyaye abakobwa na bya abakobwa n'abahungu yibuke ko mu binyejana bijya bihuza abantu burya yashiduka ari data bukwe ari umwana wanjye amubereye sebukwe ari ba mwana yego ibi bintu nitujya kubikora
tujye tubikora ko se cy'abanyarwanda bakeneye naga abanyarwanda ze cyeri bakeneye buriya njewe iyo ngusanga mu kigano twari kwiturana hasi naga abanyarwanda bakeneye kumva ko Karosi yikinishije buriya hariya nawe warwanye nk'abana oh yes warwanye nk'abana kuko nuva ngo nimba Karosi ari umukirisitu akaba afite ibizibiti n'umujinya wakura wagusumiriye hariye urumva kuko ze cyeri umukozi w'Imana urumva uri umuhanuzi nibyo byaba byarabaye hari nabandi byabayeho muri bibiliya ucyambaye umwambaro w'urugamba yereka uwikuramo ameze nk'ugize ute utabarutse uyu munsi wa none agakiza ka Karosi kaba ariko koko ariko ibihe bijya bibwira abantu reka rero mbwire Karosi ibintu yavuze ntago ari byo ngo Belize yarabanje arapfa baramushyingura ngo hagaruka Belize ibyo bintu biba hehekwe arapfa bagira gute baramushyingura ngo hagaruka Belize umwuka wa Belize gutera Karosi rero bantu ubuse Belize yarapfuye amaye nkuzumva ubuhamya bwe ubundi wo niwumva ubuhamya bwa Belize uzahita wumvamo ikinyoma giteye ubwoba kuko muri icyo kinyejana erega Ezeki uyu munsi wa none nta bantu uzi bajya gukodesha abantu bakababwira uko bari bwigire mu materaniro cyane nta bantu uzi bagenda bakazana abantu bafite imbago ngo baze kuzisiga mu rusengero cyane barahari rwose none se ubwo kuba haboneka ngo wagiye kuzimu yaranabyinyo yarabinyomoje kubwa gahinda ka butike rero ndagira ngo umbwire Karosi yabinyomoje ate yarabinyomoje muri cyaje yararema avuga ukuntu Karosi amuriye butike kandi iyo butike irahari kuzana impapuro ngo yagujije ideni hari uwivugiye ko yariwe butike ibindi ntibitureba ashobora kuguza byarahombye ashobora kuguza agiye kugura n'intebe za groupe ashobora kuguza agiye kugura n'ibyuma bya groupe ashobora kuguza agiye gukora na studio ashobora kuguza agiye Karosi agira udushinga twinshi sibyo ariko icyo mugaya nk'umukristo ntekereza Karosi akuruta mu myaka ashobora kuba atananduta mu myaka we yarakuruta Karosi arakuruta urugendo rwo kunywa amaraso urugendo rwo kunywa itabi arakuruta ntacyo reka tubyemere kuko Imana niyo igena icyo mvuga n'uyu munsi wa none abantu ayoboye nta buyoboye kandi no mubo yayoboye nawe yarakuyoboye ntabwo yigeze anyobora yarakuyoboye mubera umushyitsi ni kimwe erega ariko kandi wakuyoboye wamubereye umushyitsi kwandeze icyo nge nari nshatse kuvuga ni ukuvuga ngo Karosi ni gute afata umwana akamusembura ahubwo ushobora kwibaza ngo ninde watumye Karosi kuko ntago iba review uzi guseze kiye ntago iba review uzi gusa mwebwe rero murebera ibintu hafi hano uwatumye Karosi buriya wasanga ari cya kigarasha cya kuganga ngo kigiye gusiba cano kuko buriya muri cya gihe kandi iri jambo ndi kuvuga ndabiza ariyo riri bugere muri cya gihe akora inkuru za mbere avuga ngo turi abagambanyi avuga ukuntu byagenze mu ruki kujya hehe ariko nk'iyo Karosi yifata akaba ngo turi abagambanyi izina rye ryarasomwe mu rukiko sibyo ababizi neza ko nibishaka atarahinduka umwere ese ko ari ukuntu abantu bakina mbere babyina mbere y'umuziki mu yandi magambo Ezeki nge ari ukuntu mba ntashaka kuvuga kuri Karosi buriya ariko nawe arabizi ko ari umunyamafuti Karosi uko bashaka views ushobora no kuzishaka mu bundi buryo kandi bwiza ariko kwataka abagabo bagenzi bawe na uri umugabo abagabo bagukozereye mu ngata bakaguheka mu bukwe
abagabo baguhetse bakirirwana nawe abagabo bagufashe nabwo mu bukwe bivugwa ko ari ikinyoma kiraho njye hari umuntu wambwiye n'iryo jwirira hari ambwiye turi yibundi ni umu diaspora utahubwo ni imitwe ku mitwe tuwasanga arabaga hafi muri East Africa akaza abesha ko avuye Amerika zero maje kubona yuko Karosi sinza aho yanduriye uyu mwuka nje namwubahaga nk'umukozi w'Imana ndetse nkanamwubaha n'umuntu nshobora kugenda nkaturira nahuye n'ikibazo ko namufataga ariko ntangiye kumva ari gushyiramo iby'amafanta n'ibiki ewa ntangiye kumva ari gufata abagabo nka ba Pastor Claude na ba Gerard na ba Ezekiel na ba Bosco agakubita hasi ngo basangiye ibikoco ko kweza ki ese ubundi ubwo munwa uzimura muri ubwo buryo nakubwiye Ezekiel kiriya kintu wakoze cyangwa ngo yari ikinishije uruhande rumwe si cyiza ariko wamuntereye inkonje oh yes hariya wamunobeye inkonje rimwe nabuze amafaranga nari kuyaguha kuti mwa fanta none se we kuki yari yatangaje mu ruhame kandi ubwo yababara ubwo yababarerega atababarase kandi yarahamagaye yababarase umwe mu boya nese ubwo yababara ubwo yabibwiye turi kumwe we yaravuze ngo damure yagiye gusengera umuntu ngo asiga muretesheje ngo zakeri yinjira birangize ubwo se we yari yavuze neza hari rero icyo nabwira Karosi njyewe nta muntu njya ntinya ewe wazana amafoto ko nasambanye niyo wagira gute uko wabikora uko ariko kose mba ndi hano niteguye gusaba imbabazi abanyarwanda noneho uri kunkubitisha nk'ahashize rwose nkufata nk'umuntu uri aho ngaho by'ukuri Ezekiel ibi ntago bikwiriye abantu b'abagabo ibi ntago bikwiriye abantu bagabura ibyo kurya byera Karosi ari kwibwira ko ari gusenya urukuta rwa Ezekiel kubw'ishyari kuko ari umunsi umwe wimye Karosi foteje arababara ku rwego nese mbona ko ababaye rero icyo namubwira iki nijye ahubwo Ezekiel ukuriye kwicaraho na Karosi mugasaba imbabazi abanyarwanda wenda mwebwe muzakomeze mwangana rwose nkuko yavuze ngo guhura ngo guhura na Ezekiel ngo ni nko guhura ngo na shitani ibyo se yarabivuze ngo guhura na Ezekiel yahura na shitani ibyo yarabivuze se mu kiganiro yakoze mukwiriye gutera amakamera mugasaba imbabazi abanyarwanda ni gute muzana ibintu bya 2010 na kangahe mukabizana nonaha hari abantu babizera nk'abakozi b'Imana bimariye cy'abantu ese Karosi kambyemere ko kuri we yabonye ko twagambaniye nibishaka ese n'igihugu cyaramugambaniye none se ubwo tuvuge ko ribu yumva amabwire tuvuge ko ubushinza cyaha bw'igihugu bwumva amabwire ese abanyarwanda bo badukurikirana mfite ubushobozi bwo kuba najyana nkagenda nkategeka ubushinja cyangwa nibujye gufunga ribu ngo nibujye bugende mu mfungire Theogene ngiye Theogene yankoreye ibyaha n'ubu mukomeje kuvuga gutya video ziracyahari nge nasubireyo no kujurira batabyumva nanjye kuko ndi umunyarwanda nanjye nkaza nkahanura intambara batagira ngo naranacecetse nanjye nkaza nkahanura ko abantu bapfa abantu bahuye na kaga ndikubyumva neza uyu munsi Jean Paul wavuze amagambo gusa umushinjacyaha yamusabiye imyaka 10 ni gute nibishaka utinyuka agashyira mu mazina abantu nge muzajya mutuma ndakara
mu Rwanda biranemewe kujya kwaka kuhana kwigaragambya nje nana kwigaragambya na kwandika nkabisaba higaragambya ni gute umuntu atinyuka akavuga ngo jista arapfa mu minsi 45 ngo kandi ni imana imutume ngo izayi ngo amubonye yo gutoroka igihugu ngo akagihunga gahungana umutungo wa ADEPR akafata abakristo bose ba paruwasi Gasave ngo ni ingwingire agafata za cyane ngo agiye kumanuka yambaye ubusa ibyo bintu mukabireba mukanabyitegereza mukabibona mwebwe nk'abayobozi bisirikira ku ma YouTube n'ahandi hari umuntu wavuze ijambo rimwe akaba arimo asabirwa imyaka 10 aho rero keretse nimba ari ibyo babavuga hano njyewe ntago narenganyije nibishaka none n'uyu munsi ndabibabwiye ntago njye nigeze murenganya ibyo karose ari kwivugira ntago yari adasinziriye ntago abana be babaye abanyuma bamanuka na nizisanje abana banje bibafite ingaruka imbabazi se zarenzeho zo kuba tuta reka mbabwire rero aha turi mu gihugu cifite umutekano umunyarwanda wese afite uburenganzira mudasubiza ibintu bubise umuntu hano intambara hano nyabugogo aravuze ngo abanyarwanda bagiye guhunga ibyo ni ibintu biriho by'ibimenyetso ariko mwebwe mu hari abantu bacye ahubwo karose uri umugambanye uri mutungira utokiribu ko wifuzaga ko nibishaka fungwa nibishaka shobora ko yarabikoze mu bujiji hari ukuntu uhabwa message uri umwana ukayitambutsa nk'umwana ibyo umuyobozi waribo yarabitangaje ejo bundi mu kiganiro yagiranye na Cita anagaruka ko abantu bahanura bahanura ibinyoma abantu rero baba baraciye urubanza nabo abantu baba bari bafite idosiye rero abantu batwitondeye kambe ndetse na ntazana njye w'umujinyi hano nzi iki gihugu cyanjye gisobanuye nzi cyo kuba umunyarwanda bivuze nzi cyo kuba gusigasira ibyo twagezeho bisobanuye ariko sindi hano nk'ikigoryo umuntu yakandagira uko yiboneye ese aho ntimujya mwumva mbasaba amabuye ya kamera nkabasaba kamera nkagira gute mukagira ngo ntago twuzuye mu bwonko mfite indangamuntu y'u Rwanda ndi umunyarwanda ariko ako kantu kari mu kantu karose yagarutseho ngo muri kote ya Mutesi uhaburiyemo amabuye ya kamera ngo ituze muri kote ya Ezekiel na ba Claude ngo ubone wageze mu rugo mfite televiziyo zingahe kuwagezi wanjye uhazi mfite televiziyo zingahe mpaze ebyiri kandi nziza kandi nini yego nje ubwanjye ntago nabuze kumanuramo televiziyo ngo nguremwe amabuye n'iki ariko nimba tuzi ko tuba dufite abantu baba baratweretse uburyarya ko badukunda ahangaha ukabaza ukavuga utaho kugira ngo ugurishe igikoresho reka uzubwire abantu ikibazo ufite abantu batazanibeshya wangu umuntu afite ukuntu abayeho umuntu afite ukuntu akijijwe umuntu afite uko asenga nuko yegerana n'Imana amabuye ya kamera si 50,000 abiri mikoro si 35,000 si 85,000 televiziyo mfite iguze 500,000 umwe tw'imigozi iriko yego kuvuga twa bitatu ari cyo se bitwaye ariko turani tumwe twa pirate nanone nacyo bitwaye none uvuga ngo nimba tujano twabonye ababyeyi tuhabona umuryango tuwabona inshuti tuwabona abavandimwe njyewe buri yereka nkubwireze cyane nabwira abantu babimenye ntago njyewe naje hano kubwo kuvuga ngo ntago nagiye kuri ribu kubwo kuvuga ngo nubwo bamfite bwo gupfa ahubwo kuko iturufu yariyo yategujene abwira abantu bose ko bazapfa njye niwo mwuka narwanyije kandi ntekereza ko nawe yaganirijwe ariko ntiyashyizwe ese nk'iyo umuntu yihagarariye mu rukiko akavuga ko atazagaruka kuri kamera tukamubona kuri kamera arimo ahanura ahanura noneho n'ibintu biteye ubwoba ngo umuntu ufite uruhara ngo umeze gutya na gutya ngo niwe ugiye kushakana na Mutesi ngo cano ngo ubusamezi watanze za cano zigomba kuba zitariho zaragiye ngwino zigaragaze gucano batabona ko abantu ari abateka mutwe abantu bitatu byarangiye ebana njyewe sinzi njyewe mureke mbabwire nimutuma nzatura ijambo rikomeye mutabona Justin ubabwira kuri kamera mwebwe mwiyandikisha ubuntu bw'ubukomenti none hano no ngiye gutegeka uwandika comment imbi ahura n'ibyago nibwo uribona Justin none nta nubwo ari nitera bwo uwandika comment none ubigerageze wandikemo comment untuke nimba ushaka kumenya Imana dukorera
ubuse natwe tuzana abari bafite ikibazo abari bafite ubumuga bwo kwirukanka mu muhanda tubazane hano bavuge ngo twarakize ngo jiste ni wadusengeye na munaganize nabonye imana imfata urumva wo nkurikiranye utazongera no kumenyera n'undi munsi nabonye imana imfata ifata mu busabusa mama apfuye mfite imyaka 4 imfata mu busabusa ntafite umuryango iranzamura ingejeje ku rwego weho wicara ukandeba ingejeje kuri uru rwego wicara ukandeba ndagira ngo ntangariza abantu ko umuntu abaho kubera imana ntago umuntu abaho kubera abantu rero Karosi uri umugome uri n'umugambanyi uri umwana mubi nta nubwo gakwiye kuyobora abacuzi ubundi abacuzi nta ubuyobozi bw'abacuzi bwubatse buta mwakweguje Karosi mukamukuraho Karosi ibintu ubwe mwaratu yarabivuga mugira gutarabivuga ubundi mwakwatuje Karosi mukamukuraho akaba araho ngaho mukamuhagarika nk'amezi atandatu ntago babibasha ariko n'umwambwe iyo havutse mu kibazo abacuzi mufite ibibazo byinshi ngiye kuzana hanga kuko iyo umuntu amamagaye Karo ndamwitaba nushaka uzaza nabona arongoreye hehe na hehe na hehe ngiye iyo umuntu amamagaye ndamwitaba abacuzi mufite ibibazo ukimara kuboneka mu bibazo ahita kuraho umwungirije agakuraho umuntu abona akabakuraho utangiye kubona ikibazo ni ukuvuga ngo rero banya kubaho bayobozi b'igihugu cyacu mudukurikiranye mu nkurikiranire groupe yitwa abacuzi nkuko mucunze umutekano muyikurikirane murebe ubundi korite bihagaze bite ngewe nsengera mu itorero ryitwa imbaraga z'umucyo wa Kristo nange muzankurikirana apostol wange yitwa Ntaganda Yoni das muzankurikirane muzamuke muze mubaze namakuru mu murenge wa Runda abashumba ba Runda baranzi bose ntago ngiye ndi mu bintu bifefetse mukurikirana ibi bintu ni gute umuntu ADPR mukura cyahafa akajya gufonda handi hano murumva mwebwe nta bintu birimo nuko na umurimo w'Imana se ntago abaye gushumba ngo byerure abigaragaze ntago yimitswe ngo byerure abigaragaze ahubwo umuntu wese umubonye akabazo mu kugatangaza kandi ari we washoje intambara aratangira azana nibyo baganiriye bisanzwe twibutse abantu ko yagiranye ikibazo na ADPR ajya muri Seyira naho babona ko ari intagondwa naho barahamwirukana ajyana groupe mu rugo ubuyobozi bw'umudugudu bubyitegereje nabwo burabyanga uyu munsi tuvugana yabyimuriye Kicukiro iyo aho batamu rero ni ukuvuga ngo reka nkubwireze kiyere umuntu wese uri bukurikirana iki kiganiro mbanje kumusabira umugisha ariko abantu bareka uburyarya rwose jiste ntago ndi mise kigoroye neze kiyere ntago ari mise kigoroye na Claude n'uwo damuru niki mu bintu byose dushobora guhuriramo n'ibizazane ariko ndibaza zekera ajya kuzana ngo Karosi yari ikinishije biri bwungura icyo umuntu dukurikiranye Karosi arajya kuzana ngo zekeri yaraterese nashaka abe yaranarongoye niyashake haba hari n'umwana ibintu nibyo dukuye gucika zekeri dukuriye gucika aho hari ibyo abantu badutegerejeho ijambo ry'Imana nimba rivuga ngo haracyari ibyiringiro ko nimba Karosi yasenyuka yakongera kubakika haracyari ibyiringiro ko nimba Zekeri yasenyuka yakongera kubakika niye mpamvu ibi bintu babizana bakabiremereza nta n'umuntu ukuriye kongera gukora kuri izi nkuru kuko izi nkuru ntacyo ziri kumara abanyarwanda abantu bazi Zekeri usenga ariko Karosi kutuvuga ntago ari itiku icyo kibuke nanone ikintu ugomba kumenya ari kwikura ku banyamakuru na kazi ke waretse umuntu akakuvuga akagutoteza ukamwihorera akakuvuga amabi meshe ukamwihorera wese kutacecetse nge nacecetse ntago mvuze nge ntago mvuze bintu ndi kuvuga ni ukuri kwanjye ngiye nka jise ntago bikwiriye ibi bintu ibi bintu ntibikwiriye ko urajya kuzana iby'abaterese njye uzanye n'abantu na Terese hano hamera nk'inama y'umudugudu wa hano urumva hamera nk'inama
umuntu wese nabwiye ngo ndamukunda nyitabye mama yewe mama miya sinyarita ndakurahiye vuga ngo ntago ibyo ari hiti ku muntu w'umugabo vuga ngo hari ibintu twebwe turacyari ku isi mwana uyu munsi ashobora kuba ari kubitunganya ariko azirikane urwo rwobo ari gucukura kugize ubwoba kugira ubwoba bw'aka video ugiye kurekura reka nkubwire mana twiyera umutima Yesu yabivuze neza uyu munsi ntagaze kiyere uragera ku rugero wumva udakeneye karose nubwo karose ari kuvuga ngo iki ntagaragera ku rugero adakeneye kiyere sindagera ku rugero ntabakeneye ariko umuntu w'umugabo ese ubwo kuyatugaburiye umuceri akatugaburira n'imboga n'ibiki ubiyaza gusohokana nk'umuntu akamujyana nko muri hoteli none akavuga ngo nibaza n'inkoko subwo ibyo bintu kweri rero ndagira ngo nibwirira abantu uyu munsi ezekera abantu badukeneye iki ezekera ukwiriye gukora ikiganiro ugasaba abantu imbabazi iziki z'uko nasambanye se ntarasambanye no hoya hari abantu bakubonye uko utameze usembuye na karose sibyo ukora ibiganiro umeze nkaho uri gukubitira karose mu cyiciro uzika ariko kuri nyine niko kuri kwawe ariko ku bantu ntago ariko bahita baboneze kiye kuko bakuzi nk'umuhanuzi bavuga ngo byateguwe uri umuhanuzi wahanuye mpari uko babivuga uko ariko kose njye mfite uburenganzira urumveze ki kubuhanuzi ngo tubutegura mwana ubwo ndi umuhanuzi duko dutegura ubuhanuzi ibyo ngibyo ariko se bikubabaza ikeze ki njewe uzaze tugende wenda ntushireho kamera buri wese aguha ubuhamya bw'ibyo Imana inkoresha none se tuze ibunaka ni batakwemera haraho Imana izakwemeza ntacyo ibyo bitwaye uyu munsi umuntu araza akagira umumaro ku buzima bwawe ejo akagenda hari abantu dutangira no kuri social media ngiye nahaboneye umugisha mwinshi ndabashimira hari abaje batwishyurira inzu ibyo bintu buvuga rero ni nabyo bitera umujinya karosi n'intuza yuko uhabwa we ntahabwa ibyo byibuke ubugajogonyoke rero ibuka ko hari igihe yambwiye ngo dore ubukwe burarangiye ndabasabye mukora inkuru ntabyo yavuze yarabivuze dore ikintu cyateye umujinya karosi ni kamera Gerard yabonye hari ikintu nyibukije ashaka kugarukaho hari umunsi umwana w'umukobwa yamaye ubutumwa cyangwa yakundegeye wowe ambwira yuko umurimo amafaranga wananiwe kugira gute kumwishyura iyo nkuru nayikoreye kwa Karose ari ku rubaraza nyine urabizi ko hari udukuru baduha nkumva ko gakuru kacuruza kumva ko juste hari ideni afite ni akantu kari bugire gute kari bucuruze wibuke ko Karosi yababajwe n'uko hari umuntu wakuri iki mu gihe yari yiteze ko yari inkuru yo kugusebya wacyumvise ahubwo ababazwa n'uko ivuyemo igisubizo cyawe wishyurirwa ideni ryangahe rya miliyoni kandi noneho mitangura n'umurimo ahita amenya yuko waguzemo akabanza yego uri kubaka kandi no kukubaka noneho yitegereje imyaka amaze muri Kigali kuko no mu bintu ankubitisha ngo kuko nagiye nimenyera ubwenge hakagira nk'ahantu nakwigurira n'agataka wacumvise noneho we mu gihe amaze habe na santimetero 10 afite ibyo rero bikamurya aho kugira ngo akubaze testagiste ukoresha ze strategy kugira ngo ube wabona aho urambi kumusaya reka mbwire abantu mudukurikiranye nta muntu ndaza ngo nkuremo amafaranga yo mu mufuka urakoze iyo mvuze ikibazo hano narangije kwagira abakuru banje ba papa ababyeyi bashiki banje hari igihe mwumva ikibazo mvuze mukanyifashiriza imana ijye ibaha umugisha impamvu mfasha ni iyihe nuko nanjye hari igihe ukurikirana ibyo mvuga oya nako ni imana yakuntegetse sindasoza ririya deni
ryari rya wari urifite cyangwa ntaryo wari ufite yari prank yabaye hagati yanjye nawe bari byo dusobanuro ngena Carlos yabyise prank kamera ya Gerard yayise prank kandi ibyo byose itonde nkubwire mamara karihera mamara kiniwe muyobozi w'itsinda ryacu yego kana nasobanura ibintu abantu babyumve neza abantu barabizi ko nafungura rusengero kandi nkora igiterane cy'imbaraga na n'uyu munsi barakibona ku ma YouTube yego kandi cyagize umumaro hihanye abantu benshi imana ikora ibitangaza muri icyo giterane hari abantu babonye ubwinshi bw'abantu babona hakenewe babona bahakenewe ibyo kunywa babona hakenewe n'ibyo kurya noneho mu mboni yabo ndanabashimira Imana ibaho umugisha bo bahita bavuga ngo Jisa afite amafaranga ko nta muntu ujye umenya ko ntafite amafaranga batsa ahantu amafaranga muri uko kwakaba ahantu amafaranga twitegura dukora umurimo w'Imana rero tugira ibyo twishyura tugira n'ibyo tutishyura ku bw'ubushobozi ariko ideni rigenda rizamuka kubwo kubura ibintu bitabyibana rigera muri ya mafaranga mwibuka urumva ibintu bitangiye mu kwa gatatu tugeze mu kwa 12 nuko ibintu byagiye bigenda kugira ngo dukavaringe rya deni rya hashize imishinga nari nizeye ibirahagaze abari banyemereye imishinga irahagarara abari banyemereye ubufasha birahagarara ikiri uriya mwaka abantu bahuye n'ubukene ku buryo bukomeye rero guterwa muri ubwo buryo ntago ari amafaranga njye nafashe ngo njye guhahira mu rugo cyangwa kugira ute ni amafaranga yafashwe n'abantu ariko kubw'umurimo w'Imana bazi ko njye mfite iki amafaranga ayo mafaranga ibyo birabaye ndashimira n'umuntu wagize uruhare mu kujyanga iryo deni ryishyurwe kandi si cyo yakoze gusa yakoze n'ibindi bikorwa kandi na n'ubu ntiyahagaze aracyakora n'ibindi Uwiteka Imana ahubwo amugwiriza imbaraga amugwiriza amaboko ngere wo bureze kera njya nanga akamurya mu mutwe ubyibuke kuko yaravuze ngo hari umugore ngo uri muri Amerika ngo babonye ngo kuko ngo iyo bavuza akantu kose kakeneye ubufasha yaba iyo kamera yaba iryo buye ngahita ngabikemura ngo namenye yuko ngo ari prank uwo mugore ngiye w'umuntu wanyishuriye deni Karosa nabyumva kuruguture karo kurugutura wumve turi no kwigana ku musozo umugore umubyeyi wanguriye kamera yayiguza ari Imana ibimubwiye amen ni Imana yamusanze iramubwira uti juste akeneye kamera arayimba umubyeyi wanyishuriye deni ubwe ni Imana yamusanze arimo arasenga muri Amerika iramubwira ngo juste afite ikibazo ahamagara Pastor Claude yego aramubwira ngo mpa nimero ya juste nago Pastor Claude ariwe wahamagaye uwo muntu ngo amubwire ibibazo byanjye yabwiye Pastor Claude ngo mpa nimero ya juste Imana ntegetse kumuha Noheli byari Noheli bivamo miliyoni irenga yishyura bivamo aragumya nibyo Imana yagiye imutegeka kubuze ntago ngiye namubwiye ngo mpa ahubwo Uwiteka Imana aramutegetse kuko arasenga n'umuhanuzi ndibuka ko ananguriye n'akanyama nkirira urumva n'umuhanuzi n'umuhanuzi kazo mubyeyi Imana yarabimubwiye uwanguriye kamera n'umushumba ufite itoro rikomeye muri Amerika n'umubyeyi yararimwe asenga Imana imubwira kuma kamera we n'umugabo we baranterefona ntago ari njye wabaterefonye Karosa aravuga ngo ni pranka gute undi muntu waba arampa amafaranga azaza bivuge buri muntu wese wagiye anyuzuwamo icyo kintu umuntu wanyishyuriraga inzu sinjye amusabye kunyishyurira inzu niwe Imana yaramusanze aranyishyurira ukabya ibyo bintu byinshi waretse kubijyamo bitamutera ishyari kari ishyari abafite Karosi ntago ngiye umunsi wa none ntago ari ishyari ahubwo ari ukuntu umuntu ahura n'ibibazo by'urusobe no kubeshera Imana afashe ishyari tarabeshe ngo ni Imana ivuze ngo nashake mushikiwe arabikoze ahagaze mu materi ishyari tuhitondere ibuka ko dosiye iri muri libu ari ikibazo ariko
nje ntago nje ribu ndayikunda kuko itanga ubutabera urumva kandi ribu nitwibereyeho ariko ni ibintu babyari bihari ibigano Charité yakoze arabizi avuga ko umuryango wamutereranye nitubivuga ngo turabanze kandi aribo babyizaniye none se ubwo uri kumva ibyo bintu weho wabisobanura gute ibyo se ibintu byumvika rero icyo nabwira Karosi nasubire ku isoko nyongera afata amasengesho asenge nje muzi Karosi muzi kera bavuga umugabo twa Karosi w'umuhanuzi nza kugira amahirwe mpura nawe ni umukozi w'Imana afite abantu ayoboye ariko nje wakakanye ndisabira abacuzi aho muherereye mukora inama Karosi mwe mumuhagaritse kuko nkizi saga ubwazo ntureba nk'ubu ngubu Ezekiel nawe hari ikosa nakubonye ariko ndari guhanira ryo mu gikari ubwo byari bije CD ari bibikuye byose ariko iki ntago ari igihe cyo kuvugana ubusabusa aho ngaho bw'ibyabaye urumva ese Gerard nta kamera yagiraga nta yifite kuva hibonekeye ntibari kubona ko harya ni mugishiki Mugisha TV Rwanda Mugisha TV Rwanda ntibari kubona ko buri munsi ijya ibiganiro ntago babibona ahubwo wenda twakagombye nje ndasaba na leta ibintu bya ma YouTube since tunasoze njewe reka nkubwireza iki reka dusoze reka nkubwire ari ntu babibabaje twebwe nk'aba YouTube twakagombye kwica twabaho ngo abanyarwanda bakeneye iki abadukurikirana bakeneye iki gusa wenda amahirwe dufite namwe rata namwe mudukurikirana nuko mukunda amatiku reka ngushimire murakoze cyane shimire n'abantu bari badukurikiye ibiganiro byacu nakagaruka bakore subscribe kandi bakomeze kubana natwe mu nkuru n'ibiganiro byacu ntibacibwe intege nabayuda cyangwa se nabahaduye umuntu wese ku isi agira aduye kandi agira umuntu udashobora kwifuza iterambere ryiwe nge gusa uko nteye numva nifuza ko buri wese dukorana muri uyu murimo turi kumwe mba numva nifuza yuko ibyo nkora nawe yabikora kandi nkashimishwa no kubona buretse gato tarasoza buretse gato ubundi Ezekiel arashaka ko abantu bahaye Mugisha Gerard kamera nani Karosi arashaka ko abantu bahaye Mugisha Gerard kamera ko batongera gutanga babimuhe ntago mbise ese abanyishuriye ideni arashaka ko batazongera kunyi noneho Karo rwose bazampana makaro bazampana sima bazampana mabati umva bazananyimura ubwo rero ngaho shirira uri kuvuga ngo ntibakore babiza ni wawe rindira umugisha wawe urahari ibyo Imana yavuganye nawe birahari muri make gabanya ishyari ahubwo ntabwo bwari ni ishyari mbuze inyito yaryo kuko riraremereye kuko nimba ushaka kugaragaza ko Justice yabeshye urumva uragira ngo bayaguye ko n'ubundi narangije kuyakira noneho ngo ubuhanuzi bwo bwayago ngo ni tekinike ngo wari uhari katwemere ko ari tekinike ngo najya kumuhanurira si umuhanuzi ngo njye duhanurire yago urumva si uri umuhanuzi wewe va kuri yago genda uhanurire harya wa wundi warembye indirimbo ngo nimba rabana ninde abana ba guyongi wajuka muhanura we ntari hiti wahanuriye Bruce Melody wa abahanu abo ho guhanura barabuze wewe wabiteguye reka ngushimire ariko sha ntukaje ufunga ngeze mu mavuta ndagushimira ibigano byacu nakagaruka utaza gutuma ugukora ibyaha bikujyana muri libre reka ngufungira